Ba Zifu Sport kabisa, turi kumwe n'abafana bakomeye cyane aha ngaha b'ikipe ya Bugesera. Muvandimwe, kugiye ku ruhande ufite ubwoba? Urimo gira hino turebe ndabona. Mumeze mute, basaza? Abana tumeze neza. Murakomeye? Ni amahoro kabisa. Ndabona mwambariye urugamba. Umva, twebwe ubundi duhora dufite speed ya danger. Umva, imbaraga tuba dufite twebwe ntabwo tujya, umva, Igihe ikipe cyose. yacu aba ari iyacu. Amateka ubushize, umwaka ushize, shampiyona ishize, saison y'ubushize, ikipe ya Bugesera niyo yakuye ikipe ya Rayon Sport ku gikombe ahangaha ku mukino wari wakinwe iminsi 2. Uyu munsi mufite icyizere cy'uko mwongera kuza gutsinda ikipe ya Rayon Sport? Ni ukuvuga ngo ni football tugiye gukina, kandi ibyo twakoze umwaka ushize baze babyiteguye. Twayitsinze mu cy'Amahoro, tuyikuramo, tuyitsinda muri shampiyona. Muyikuramo. Binakomeye cyane. Wabonye n'ibintu bakoze bitewe n'isoni zari zibateye ubundi. Ni isoni zari zibateye. Uyu munsi muratanga ubutumwa ki? Ubutumwa njye naha Rayon Sport ni uko uyu munsi baze biteguye ko byanga bikunze baratsindwa, kuko natwe amanota tuyakeneye. Tumaze iminsi dutakaza. Ejo bundi twatsinda na Al Hilal, twe twatsinzwe na Mukura. Mumaze Usibye imikino 2 yose mutakaza. Yes. Ubwo murashaka kwitura umujinya Rayon Sport? Umva, natwe aya manota turayakeneye cyane, kandi bo ni ukuvuga ngo ubutumwa nabaha byo nibaze, kandi n'abakinnyi bacu bameze neza, nabo ubwabo ikiniga baragifite cy'imikino bamaze iminsi batsindwa. Umva. Ubushize hano habaye ikintu kitari cyiza muri kiriya gice cyo ku kibuga hari inyuma, ariko uyu munsi nabonye bashyize ingamba z'ubwirinzi, nta mufana wemerewe kujya hariya. Biriya bintu mwebwe mwabyakiriye mute nk'abakunzi ba Bugesera? Ni ukuvuga ngo abafana ba Rayon Sport ntiwamenya ibyo baba batekereza. Bobo iriya match baje bazi ko bari buyitsinde, basanga abakinnyi bacu bakaniye, kandi ntago nibwo baba babashyize hariya hejuru, ntago byari ngombwa ngo bafate amabuye ngo baterane, batere abasifuzi, batere n'abakinnyi bari mu kibuga. Ni ukuvuga ngo bo kuba bakoze biriya baberetse ko ibintu noneho ari amahoro, baze batsindwe batere n'amahoro. Batsindwe bateye n'amahoro. Ereza na mugenzi wawe nawe tuganirize. Urakoze. Alias nde? Yes, Munyakazi Emmanuel alias Munyakazi Emmanuel. Kizer, umufana mukuru wa Bugesera FC. Alias, ntabwo nyumvishe neza. Alias umufana mukuru wa Bugesera, Munyakazi Emmanuel Kizer. Alias Cyizere. Ni nkuru y'abandi Cyizere. bafana ba Bugesera mu bahuriga ba Bugesera, twisigana amarangi. Niwe muhuriga. Unyungirije ni njye muhuriga mukuru, unyungirije n'uyu. Umuriga mukuru ni uwuhe? Ni njye Kizere. Cyizere. Uyu bakamwita Tunganame Jean Paul, umufana unyungirije. Ukungirije. Mu Uyu nguyu by'ukuri we? Ah, uyu nguyu bamwita Rukomera. Rukomere. Bamwita Rukomera ubutansina. Rukomere. Mu butansina. Butansina ni iyo hirya bwa Musenyi. Bwa Musenyi. Yego. Uyu munsi rero abahuriga ba Bugesera. Abahuriga ba Bugesera, uburyo Imyiteguro imeze ite? twiteguyemo, twebwe twarabiteguye kandi tuzi match tumaze iminsi dutakaza, tuzi match twateguye ku izi shampiyona zikurikira. Twatsinze bari Abarabu, baravuga ngo Bugesera irakomeye, ariko tuza N'abatsindiye kugaruka ahangaha? Twabatsindiye hano. Al Merrikh. Al Merrikh. Tuza kugaruka ku ikipe twakiniye ejo bundi, dusanga Marine yadutsinze ibitego twumva natwe tutiyumvisha yuko yadutsinze 2-1, ariko ibyo bintu ntabwo twarogirita kubera yuko Marine igikunda kutugora, igora na bakuru bayo. Ariko uyu munsi inzika dufite rero Inzika. ni iyo kongera kwandika Kubabaza Rayon. amateka, kubabaza Rayon. Twarabatsinze hano. Mu gikombe cy'Amahoro. Mu gikombe cy'Amahoro turabatsinda, tubatsinda muri shampiyona rimwe, barabyanze, banga igitego twabatsinze, badusubiza i Kigali, tubatsinda ikindi gitego, batujyanye ngo match ibere i Kigali kubera yuko niho babe babonye ubwirinzi. Tubatsindirayo, turagaruka Bugesera ari amahoro. Mu by'ukuri Bugesera Football Club, mu by'ukuri ikipe ni nziza n'abayobozi bacu ni beza. Twebwe dukunda abafana, dukunda abantu batujya inyuma. Mu by'ukuri uyu munsi rero intsinzi ku mutima, intsinzi ku Banyabugesera bose, intsinzi ku bantu bose, yaba intara zose n'iz'igihugu barahari, bavugije vuvuzela. Uyu muvandimwe mumpera ashimye kamurari. Komera. Akubitemo kamurari ndebe nimba koko. Rero njyewe ntabwo mvuga ibintu byinshi. Wowe ntujya uvuga ibintu byinshi. Ibikorwa birivugira. Birivugira. Mwavuze ngo Rayon Sport ngo twayitsinze mu gikombe cy'Amahoro, tuyikura ku gikombe. Murongera muravuga ngo Rayon Sport ngo twayitsinze ngo kuri shampiyona, tukora kuri shampiyona. Mwibuka yuko tuzamuka mu cyiciro cya kabiri. Bugesera yayitsindiye Nyamirambo. Rero warabyibagiye bakatwicira n'inkoko. Urabyibuka. Rero Rayon Sport yibagirwa nk'ubwoko bw'ifi. Ubwoko bw'ifi. Iraza ifite icyizere cya kindi kiraza amasinde, ubona nabo bazi ko amasinde yameze. Mu rugo rw'umuntu yagutsinze rimwe, akagutsinda kabiri, yagutsinze gatatu, ntabwo ugaruka wikandagira. Ugaruka wikandagira. Rayon Sport igenda irimba amazi ya nyanja, Bugesera amazi ya nyanja we, amazi ya nyanja, amazi ya nyanja, Bugesera ubudasa kuri Rayon Sport rero ntibikandagire. Uyu munsi murayisubira Rayon Sport. Uyu munsi murayisubira rimwe se kabiri se nabo bafite ubwoba. Urabeho Reyo n'abafana bawe, urabeho Gasenyi n'abafana bawe, urabeho Gasenyi, urabeho Gasenyi, urabeho Gasenyi n'abafana bawe, urabeho Gasenyi n'ugutsindwa kwawe, urabeho Gasenyi. Ikindi kintu nongeye kuvuga, Rayon Sport ize itazi ko iri kugenda mu rusengero. Hano ni kwa nyir'urugo, kwa nyir'urugo baze bikandagira batinya, bipfe bipfuke. Uraza kubona icyo nakubwiye. Tutararenga aho ngaho n'ibitego bingahe? Ntabwo wacika utambwiye prediction yawe, kandi ubimbwire match nirangira ndaza kugushaka n'ubundi tuganire ku byo uraba wambwiye. Guhera kuri kimwe. Oya, oya, wishuka. Reka ngwire ikintu ufite ubwoba. Oya, ntabwo mfite. Njyewe bibiri kimwe utatsinda bwanjye. Bibiri kimwe Rukomera namubonye arimo arambwira ngo kuko byaza kose ngo Rukomera tangaza udafite ubwoba ku giti cyanjye, ku giti cyawe, uko wiyumva. Rayon Sport turatsinda igitego kimwe kiyirya kiyishorogotore, kibe kirya no mu magara, kibe kimunga. Reka nkubwire, Rayon Sport uko twiyemeje twavuye iwacu tubikenyereyeho tunabizi. Bugesera Air Force hano mu Bugesera, mu karere k'Ubudasa, hano mu mujyi wa Nyamata, ni ibitego 2-1, kandi Bugesera irabanza igitego. Rayon Sport Bugesera irabanza Rayon Sport igitego 1. Tuza Bugesera iratsinda igitego 1. Inama ihora vuba. Reka bashimire, murakoze cyane. Murakoze cyane namwe. Amahirwe masa. Messi. Yes, aba ni abafana kabisa b'ikipe ya Bugesera, ubona ko mu by'ukuri bakaniye impande zose, bakaniye barashaka kongera kubabaza ikipe ya Rayon Sport, bavuga bati turayisubira, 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 baravuga ngo turayisubira. Reka rero, reka turebe na Rayon nabo aho bari kabisa, turebe niba nabo badafite ubwoba. Nanjye mwari kumwe kabisa ni kuri Zip Sport, ni Izayi kabisa mwavuganaga kuri Zip Media TV. Abo ni abarayo, urabona ko nabo hariya kabisa nabo bari tayari, bavuga bati natwe turi tayari twambaye urugamba. Reka rero mbashimire mbakuru imisirana nabo mu kanya kabisa, dukurikirane umukino mu kanya.